Ninde ukomanga? Ni kavuyo, ni kavuyo. Kavuyo we! Eh. Urinjira gute se ko bagisize bajyanye urufunguzo? Eh. Basize bajyanye urufunguzo, bankingiranye. Aya. Ni ukuri ko barabankingiranye. Wakoze iki se kugira bagukingiranye? Ya mafuti yanjye, ni ya mafuti yanjye. Ariko uri kurya? Ndarya iki ko ari ibintu najunditse mu kanwa kugira ngo wenda nibone amacandwe? Eh. Ni ukuri ko Imana iminsi ibaye 8 ntarya. Iminsi ko numva inzara yenda kukuvuga. Inzara yenda ku wowe se amakuru y'iminsi? Sha, nanjye naje kureba ko hari icyo ufite ngo unyere. Izajya Imana yo mu ijuru n'amasahane, dore n'amasahane amaze ibyumweru 3 atozwa, ubu ngubu yarumye, ahubwo ndusheho ibyo ubanza bitazanajyaho. Cyane mujiwe. Yo. Kame ngiye, ndumva nawe utorohewe mwa. Igende, inzara igiye kuzanyiciramo ahangaha. Sha, mbonye umugati nakuzanira ngacisha. Waba ukoze cyane, aho ubundi nta muceri tukibona, nta bishyimbo, nta bugari, nyanya tubayeho nabi pe. Eh. Ubwo ngubwo uzagaruka. Nagaruka. Sawa. Wirirwe. Sawa, wirirwe.